Nyagasani Yesu navane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Hashize amezi atandatu Elizabeti yasamye inda. Marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo mu Galileya witwa Nazareti ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Ku mukobwa yitwaga Mariya. Marayika aziwaba aramubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, nyagasani ari kumwe nawe. Undi yumvise ayo magambo arikanga yibaza icyo iyo ndamutsa ivuga. Marayika aramubwira ati wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu maze ukazamwita izina rya Yezu. Azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi. Azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite? Marayika aramusubiza ati Roho Mutagatifu azakumanukiraho maze ububasha bwa nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye, ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamiye mu zabukuru uku kwezi n'ukwa gatandatu, kandi ubundi yitwaga ingumba, koko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati ndi umuja wa nyagasani, byose bimbeho nk'uko bivuze. Marayika amusigaho aragenda. Iyi ni ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, twese dufite ishusho ya marayika abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana. Iyi shusho ya marayika Gaburiyeli aza i Nazareti twese tuyifite imbere y'amaso yacu, kuko dukunze kuyumva kenshi. Marayika aza kuri uwo musozi wa Nazareti muri uwo mudugudu uciriritse. Marayika dusanga tuzi ko ari uhabwa ubutumwa bukomeye bw'Imana ageze imbere y'uwo mwana w'umukobwa ukiri muto, ndetse muto cyane, kugira ngo hasohore wa mugambi Imana yari yarifuje kuri bene muntu, kugira ngo Imana ihigure umuhigo wayo yari yarahize kuva mu nteruro y'icyaha cya muntu. Turibuka ko igihe muntu acumuye, Adamu na Eva bacumuye, Imana yari yarahize ko izabunamura muri icyo cyaha, izabunamura mu rupfu, maze bakongera bakabona imigisha isesuye y'ijuru. Hagombaga rero umwe muri bene muntu uvuga yego, wakira umugambi w'Imana akayemerera kuba umuja wayo n'umugaragu wayo, bityo agacungura yandanze Adamu na Eva bari barabwiye Imana, kuko nicyo cyaha gikomeye bakoze. Benshi bibaza ngo icyaha bakoze ni ikihe? Ni ukubwira Imana ndanze, ni ukutubaha amabwiriza n'umugambi w'Imana yari yabagejejeho. Dore muzirinde biriya, bo baravuze ngo ndanze. Bityo ingabire n'imigisha by'ijuru birahagarikwa, birafungwa,
ariko Imana yari yarahize iti nzashyira urwango hagati yawe wanzokawe n'urubyaro rw'umugore kandi urubyaro rw'uyu mugore ruzakujanjagura umutwe. Imana rero yagombaga gushaka uwo bafatanye uwo mugambi, uwakira uwo mugambi, yamubonye mu mwari Mariya. None dore aravuze ati, dore ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirweho. Ngira ijambo ryari ritegerejwe mu ruhererekane rwo gutegereza umucunguzi, mu ruhererekane mu mateka yo gutegereza ugucungurwa kwa muntu. Ngira ijambo ryari ritegerejwe, dore ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirweho. Mutagatifu Bernardo ni utubwira ko igihe Marayika Gaburiyeli abajije Mariya niba yakiriye iryo jambo, ngo ibyaremwe byose ngo byarahagaze, imigezi irahagarara, inzuzi zireka kugenda, inyoni mu kirere ngo zirahagama mu kirere, byose bitegereje igisubizo cya Bikira Mariya. Ingoma zamaze kugitanga, ibyaremwe byose birahimbarwa bisingiza Imana ko umukiro wongeye kwinjira muri bene muntu. Bavandimwe, igisubizo cy'umubyeyi Bikira Mariya ni urugero rw'ukwicisha bugufi kwe, ni urugero rw'uko umugambi n'umushinga w'Imana bigomba kuba ibanze mu buzima bwacu. Natwe nawe ndetse buri gihe Imana hari icyo kwifuzaho, hari umugambi gufitiye. Kenshi hari igihe wumva ko umugambi wayo ukubuza uburenganzira bwawe, ukubuza inyungu zawe, ukumva Imana iragusaba ibidashoboka, ukumva Imana iragusaba ibiremereye. Fata umwanya nawe uyisiganuze nk'uko umubyeyi Bikira Mariya yabigenje, ati se bizagenda bite? Kuko icyo Imana igusaba, igisubizo igusaba kuyiha, niyo ubwayo izatuma ukigeraho, niyo ubwayo izatuma ucyubahiriza. Fata umwanya nawe uyitege amatwi, umenye umugambi wayo, uyisaba ubutwari bwo kubahiriza. Nawe uce bugufi ugira uti, dore ndi umuja wawe Nyagasani, dore ndi umugaragu wawe, mpa imbaraga n'ubutwari byo gukora ugushaka kwawe. Nyagasani Yezu nabane namwe.